Karibu na none kuri channel yacu ya Keza TV Show, tubahaye ikaze wowe mukunzi wacu ufunguye video, wowe udukurikirana cyangwa se wowe udukurikiranye ari ubwa mbere. Icyo usabwa gusa kugira ngo ubone ibiganiro by'iyi channel ni ugukanda subscribe aho ngaho umutuku, warangiza ugakanda n'inzogera kugira ngo ikiganiro cyose tukimara kugishyiraho ujye tukibona mu ba mbere. Tugira ibiganiro byiza nk'uko abadukurikirana bamaze kubimenyera, tugira ibiganiro byiza kandi by'ingirakamaro. Rero njyewe ntangiye mbasuhuza, njyewe ugiye kubagerageza iki kiganiro nitwa Josiane Iradukunda, nk'uko dusanzwe tubana mu biganiro bigiye bitandukanye kuri iyi channel, ari iby'ubukorikori, ari iby'ubugeni, ari ibyo guteka, byose mubisanga kuri iyi channel. Twabibumbiye hamwe kugira ngo murusheho kwishima. Burya biba byiza kurira ahantu hasa neza, kurira mu bintu bimeze neza, kandi byaba byiza uriye ibintu witekeye, ukarya n'ibintu, ukarira n'ahantu hari imitako wikoreye. Niyo mpamvu kuri iyi channel uhabona utuntu tw'udushya twinshi. Ntucikwe rero utarakanda subscribe, wikande kandi ikiganiro cyacu nikikunyura ujye ukanda kuri like cyangwa uduhe n'igitekerezo, nabyo ni byiza. Rero uyu munsi nabageneye ikiganiro cy'uburyo cyo ushobora gutekamo umureti ariko ukawuzinga mu buryo butangaje, muraza kubibona. Twebwe hano umureti urasanzwe, ariko noneho uburyo ubuteguye mu biba ari uburyo budasanzwe, ku buryo niyo waba utarya umureti warawuvuye uhitongera ukawukunda. Nicyo twebwe tuba tugamije. Muraza kubona uburyo ki tuzingamo umureti mu buryo bugiye butangaje, murabibona. Muze kubana natwe, iki kiganiro kize kurangira, ubane natwe. Ntukuremo iyi video utarebye uburyo kitubirangije. Niba nabwo utugaya, utugaye, ariko niba udushima ubona ari byiza, nabwo uraza kubyandikaho ngaho hasi, tubwire uko wabibonye. Rero ndaza kwifashisha amagi muri iki kiganiro, ndaza kwifashisha amagi nk'uko muri kubibona. Ni amagi y'amanyarwanda, amagi atandatu. Nze kwifashisha n'inyanya, ndaza kubereka buryo ki ndaza kuzitunganyamo kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Nze kwifashisha na poivro, na zikase, noneho nze kwifashisha n'igitunguru cya onyo n'umunyu muri kubona, noneho n'amavuta y'igihwagari, niko nabyita. Noneho impamvu nashyize aka gate aha ngaha ni uburyo bwo kugira ngo tuze gutegura cyangwa tudekore ifunguro ryacu ribe riteye amabengeza, riteye apeti. Niyo waba udashaka kurya uhita urye, nicyo tuba tugamije. Niyo mpamvu tukwingingira gukanda aho ngaho kugira ngo ujye ugenda ureba amafunguro agiye atandukanye, wayateka ute, wayategura gute. Ni ibintu bibiri twebwe tugira kuri iyi cano. Reka dutangire mbereke buryo kimbitegura. Tugiye kubanza tumena amagi yacu, niturangiza dushyira ipanu ku mbabura cyangwa se ku aho utekera, mugenda mukurikirana kimwe ku kindi uko kigenda gikurikirana. Muze kubana natwe, reka dutangire. Tugiye kumena igi ryacu, noneho turaza kureka umweru. Tugiye gutandukanya umweru w'igi n'umuhondo w'igi, tubitandukanye. Umuhondo uzajya usigara hano hejuru, umweru umanuke hasi mu gasorori kacu. Ubaye udafite na kariya gakoresho, reka nze noneho nkwereke uburyo ushobora kubigenza. Ushobora kugira ngo bitandukanye, ugira gutya gake gake kugira ngo uyu mweru uvemo. Murabona ko uvuyemo, ubu mo hano dusigaranyemo umuhondo gusa. Urabona hano ni wa mweru wacu, ahangaha ni wa muhondo wacu. Noneho tugiye gufata ngiye gushyiramo umunyu hano, nindangiza nshyiremo n'ibirungo. Uyu muhondo tube tuwushyize ku ruhande. Tugiye gufatamo hano dushyiremo ibirungo byacu, turashyiramo ibirungo byacu aricyo cya gitunguru cyacu cya onyo. Noneho niturangiza dushyiremo agapavuro kacu gakeya. Mumbabarire uze kureba iyi video irangize, urahita ubona uburyo ushobora gutegura ifunguro abantu bakaryoherwa cyane. Noneho tugiye gushyiramo n'akunyu gakeya, ubundi dukubite aya magi yacu. Turashyiramo, nabyita nka kimwe cya kabiri ariko ntabwo cyuzuye neza, cy'akayiko ko ku meza k'isukari. Umunyu mwinshi ntabwo ari mwiza. Noneho niturangiza turafata, tugiye gufata za nyanya zacu nk'uko nabibabwiye. Tugiye gufata za nyanya zacu murabona uko zimeze. Tugiye gukuramo tuno tuntu tw'imbere kugira ngo turusheho kubona ntuza nziza.
Ndizera muri kubibona. Noneho tuzikatemo gutya, twakuyemo ziriya mbuto zo mo imbere mu runyanya kugira ngo tuze kubona ntuza yacu nk'uko tuyishaka, rezilita nziza nk'uko turi kuzishaka. Ugenda ukatamo udupande duto duto. Gutya ndatekereza ko muri kubibona neza. Utu ngutu turahagije, turaba duhagije kudushyira muri bya birungo byacu n'ubundi twatunganyije kugira ngo noneho tuvangire rimwe. Mbibutsa ko ari wa mweru ntago ari umuhondo w'amagi. Noneho tugiye kuvanga. Noneho tugiye no gukubita na wa muhondo wacu. Tukazengurutsa gutya kugira ngo ahantu hose amavuta ahagere neza, hataza kugera amagi yawe kandi amavuta atigeze ahagera. Tugiye gusukaho wa mweru wacu ku ipanu. Nk'uko muri kubibona, kubera ibirungo aba ari bibisi, hari igihe umureti utegerana neza, ariko turaza kugerageza kugira ngo tuze kubibona nk'uko tubishaka. Noneho nk'uko muri kubibona, tugiye gusukaho wa muhondo wacu hano imbere, dukomeze tuzinge umureti wacu. Tugenda usukaho muke mukeya. Ajyeho kugira ngo hataza kuryamiraho aho amagi atahiye neza, kuko njyewe ntakunda amagi akiri mabisi. Urabibona neza ko turangije kuwuzinga, nubwo bitari byoroshye. Turangije kuwuzinga, noneho icyo tugiye gukora, tugiye kuwarura tuwushyire ku isahani, murebe buryo ki uraba usa neza cyane. Tugiye kuwushyira ku isahani, ariko ntabwo birangiye. Twakubabwiye ko akarusho kacu ari uburyo tubitegura. Mugiye kureba buryo ki turawutegura, mukomeze mubane natwe. Murabona uburyo ki usa neza mo imbere, tugiye kuwushyira ku isahani tuwutegure neza cyane. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cy'uburyo ki ushobora guteguramo umureti, ariko mu buryo buri noneho buri special nk'uko muri kubibona.
uwuzinze kura twagiye tuzinga mwabanye natwe nagerageje kubasobanurira etape par etape cyangwa icyiciro ku kindi. Nawe rero iwawe nta mpamvu yo kugira ngo umugabo cyangwa umugore azajye avuga ngo akumva ibintu byo hanze byo muri restora cyangwa muri hoteli. Ushobora kubitegura kurikira cyano yacu gusa, icyo kizaba cyakemutse, icyo gusohoka, icyo kugira gute, uzajya ubikorera iwawe cyangwa se nabyo bikora ari ukugira ngo wiyamize gusa, ariko atari ukuvuga ngo ntabwo uzi uko babitegura. Murabona ko uyu mureti rero usa neza, ni mwiza, murabona ukuntu ugiye uzinze, kandi nagiye mbibereka buryo ki bagenda babikora. Rero umukomise mubane natwe, ugeze kuri iyi channel ari ubwa mbere, kanda subscribe, kandi kuri iyo nzugera kugira ngo uzajye uhita ubona notification mu gihe dushyizeho ikiganiro. Mwagiye mubona uburyo ki twagiye tubikora, noneho na decoration cyangwa se uburyo twawuteguyemo twakoresheje kokombre nk'uko nabibabwiye. Si byiza kurya ibintu birimo amavuta cyane nta kintu kibisi ukoresheje. Rero tugomba kubaho mu buzima bwiza burimo tukabaho neza, ariko n'ubuzima bwacu bumeze neza. Kandi nawe utameze neza ukaba uri kugera iki kiganiro utameze neza, ntabwo ariko bizahora, ejo byagenda neza. Njye na Rishosiyani iradukunda, naho ubutaha muri video itaha murabona ko ibintu byacu byose bihora ari bishyashya. Mukomeze murebe, mukomeze mudukurikirane, muzahabona ibyiza byinshi. Imana ibahe umugisha. Bye. Twongeye kubaha ikaze kuri channel yacu ya Keza TV Show. Umva nk'uko mubimenyereye ibyacu biba ari umuriro gusa, murabibona ko biba bikaze. Aba ari amavideo y'ubwenge meza ateguranye isuku, ateguranye ubuhanga, niko nabyita. Rero mujye mukomeza mubane natwe, turabashimiye mwebwe mumaze gukanda subscribe, ni ukudushyigikira bikomeye cyane. Imana ibahe umugisha. Njyewe rero uri mubasuhuza nitwa Josiane Iradukunda, nkaba ngiye kubagezaho ikiganiro cy'uburyo ki ushobora guteguramo inyama ariko ukabitekana n'amakaroni. Ushobora kuba uri kwihuta cyangwa se umutware cyangwa se sheri, yaba umugore cyangwa umugabo, uburinganire bwaraje, ukaba ushaka kumutegurira ifunguro ryihuse. Ufite inyama, ufite amakaroni mu nzu, kandi ukavuga se ndateka inyama ryari, nkora isosi ryari, amakaroni arashya ryari. Umva, twaje gukemura icyo kibazo. Turabitekana byose kandi ifunguro ribe riryoshye, rimeze neza, kandi mu gihe gito gishoboka. Inyama murazibona, ndibuze kwifashisha inyama z'imbavu. Muri kuzibona ni ikiro cy'inyama z'imbavu. Noneho nze kwifashisha n'amakaroni, muri kuyabona ndakoresha aya makaroni maremare. Noneho nze kwifashisha amazi, muri kuyabona ahangaha. Nze kwifashisha inyanya, muri kuzibona inyanya ebyiri nini. Nze kwifashisha igitunguru cyanjye cya onyo ahangaha. Nze kwifashisha na poivron nkuko muri kuyibona. Noneho nze kwifashisha n'amavuta y'igihwagari na sauce tomate n'umunyu. Ubundi ibintu bibe gahunda ibetrebye. Noneho tugiye gutangira mbere ku buryo kimbitegura. Wowe mushyashya utarakanda subscribe, ugeze kuri channel ariko bwa mbere, turakwinginze kanda aho ngaho umutuku, nurangiza ukande no kunzogera kugira ngo uzajye ubona ikiganiro cyacu, ubone sinyare yuko dushyizeho ikiganiro gishyashya. Kandi twebwe buri munsi ibiganiro bikeya ni bibiri ku munsi, dushyiraho ibiganiro bibiri ku munsi, bibiri ku munsi, kugira ngo ugende wiga buri munsi, ugende ugira ikintu wiyungura, kandi natwe twungukira mu bitekerezo byawe. Kandi ni ukuri, ni iby'agaciro kuba mukurikiraniye icano, turabashimiye cyane. Reka rero ne gutinda mu magambo menshi, ahubwo ntangire mbereka uko mbitegura. Tugiye kubanza dufate izi nyama, tuzishyire mu isafuriya, tuziteke. Muragenda mubona uko ngenda mbikurikiranya, mwebwe umva nturangare ngo urebe ku ruhande, wowe kurikirana urebe. Iri funguro ndabizi si benshi cyane bazi uko ritegurwa, muze kubana natwe murebe uko nditegura, kandi ndizera neza ko hari ikintu gishya uri buze gukuramo. Reka dufate inyama zacu tuzishyire mu isafuriya. Reka dushyire amavuta mu isafuriya. Nababwiye ko usa nk'ushyiramo menshi, noneho tukaza kuyagabanya kugira ngo inyama zise kumuka neza nta kibazo, tutarinze twashyiramo amazi. Noneho tugiye gushyiramo inyama, ntabwo turategereza ko aya mavuta ashya, ntabwo aba ari byiza ku buzima ko amavuta ashya cyane ukabona gushyiramo ikintu. Bigukundiye wajya ubanza ugahita ushyiramo, noneho amavuta agashya harimo ikindi kintu, atari ukuvuga ngo ni ukuyacanira ari yonyine. N'ubushakashatsi nakoze namwe muzabigenzure musabona ari byo. Noneho twongeremo umuriro, tugiye kugira ngo izi nyama zibanze zishye. Nk'uko nabibabwiye, wirinda kugira ikirungo na kimwe ushyiramo inyama zitarafata irangi. Turaza umukomeze mubane
tubane natwe turagenda tugaraguramo uko zigenda zishuha tugaraguremo mpaka zifashe irangi tubone gushyiramo ibirungo tugende tubikurikiranya mubane natwe nari amakaroni mwibuke ko turayashyiramo mubane natwe kugira ngo mumenye igihe turayashyiriramo kadushiremo noneho igitunguru cyacu kuko mwabibonye ko noneho zimeze neza turashyiramo na poivron ako kanya noneho turahita dushyiramo n'inyanya kugira ngo bigendane izi nyama ziri guhumura neza cyane ndasi gutura ziri guhumura mbese sinzi niba utari kubyumva aho ngaho muri video ziri guhumura birenze turashyiramo akayiko kuzuye ko ku meza k'umunyu noneho tugiye kurangiza dushyiremo sosi tomate murabona ko inyanya zacu zisa nk'izihiye noneho tugiye gushyiramo sosi tomate urabona ukuntu ino nyama yumutse yirebe n'ukuri reba ukuntu yumutse uku nguku ni uko ukwiye kumutsa inyama zikaba zumutse neza ku buryo no mu isosi umuntu afata inyama ntabona iri kujenga oya umuntu ureba yicana aba agomba guteka ibintu bisobanutse nta mpamvu kadushyiramo sosi tomate yacu nimwe turi buze gushyiramo irabihagije murabona ko dushyizemo ya sosi tomate yacu inyama zacu twatetse murabona ko zisa neza tugiye gushyiramo noneho amazi kugira ngo twitegure gushyiramo amakaroni tugiye gushyiramo ibikombe bitatu by'amazi ubundi tureke ashyuhe duhite dushyiramo amakaroni yacu tugiye gushyiramo amazi ikirahuri cya mbere icya kabiri icya gatatu nk'uko nabibabwiye aya ngaya arahagije noneho murabona ko byonyine ni isosi usibye ko aba ari isosi gusa ntabwo washyiramo aya yose yaba ari menshi ariko kubera ko ari mu makaroni gutya birahagije birabaye noneho tugiye kureka ahise nkashyuhamo tubone gushyiramo amakaroni yacu ntabwo turayavunamo turayashyiramo yose tutayavunnyemo kabiri noneho tugiye gushyiramo izi teyi ariko ushaka wazishyiramo ushaka ntabwo wazishyiramo no kugira ngo isosi yacu ize guhumura neza noneho nk'uko muri kubibona tuyishyizemo turategereza ibire tubone dushyiremo amakaroni yacu ahagaritse turashyiramo gutya nk'uko mubizi arahita ajya agenda amanukamo gake gake bafite twa magi washyiramo sositonoza nako tungurusumu washyiramo nta kibazo ibirungo byose washaka wabikoresha nta kibazo urabona ko amaze kugeramo ushaka wayavunamo ariko nyine rezilita ntabwo mba mbona atari nziza cyane nk'uko waba utayavunnyemo ibyo no kuyarya byorohera uyarya iyo uyatetse gutya arambuye atari uducuduce tugiye gutegereza tuze kureba mu kanya amakaroni yacu araba ahiye dutangire tuvange kugira ngo bijye hose nk'uko muri kubibona turi kuvanga kugira ngo bize gushya byivanze na za nyama zacu nzabereka noneho video y'uburyo ushobora gukora inyama ziseye ukazitekana n'amakaroni nabyo biba ari byiza cyane cyane biryoshye nk'uko muri kubibona bisa neza cyane tugiye kubyarura murebe buryo ki biraba bimeze ku isahani tunabitegure uze kubana natwe uze kureba uburyo turateguramo iri funguro reka turyarure rero noneho tuze turitegure noneho murabona ukuntu nabwiye amakaroni yacu aba ameze kadushyire ku isahani muraza kubibona mwakunze kubana natwe rero bakunzi bacu ba Keza TV show murabona ko ifunguro ryacu rirarangiye rimeze neza cyane cyane nk'uko muri kubibona
ni ifunguro riryoshye, ni ifunguro rimeze neza, rifite impumuro nziza, kubera ko agateyi twashyizemo niba utasanzwe unayikunda ikunde, ni nziza no ku buzima. Rero murabona ko bimeze neza, ubaye ufite amakaroni ukaba ufite inyama hitu ukora vuba vuba. Ntekereza ko hari na video naberetse y'uburyo ki ushobora gutekana aya makaroni n'imboga za dodo. Bivuga ngo nta mpamvu yo gutinda dukora ibintu bitinda ngo urateka udukaroni ukwatwo ngo imboga ukwange ngo nibyo byiza. Hari uburyo bwiza ushobora kubitekana kandi noneho bikagabanya bikekonomiza amakara yawe cyangwa se umuriro wawe, bikekonomiza n'ibyombo wari bukoreshe, ko nk'abasiribateri ntabwo baba bashaka ibintu by'inusa by'amasafura menshi. Rero urumva ko ibintu biba bimeze neza. Rero kuri iyi cano tuba twabikemuye. Rero niba ufite inshuti yawe yibana muri geto bidashaka ibintu byinshi cyane byo kuyigora, umwoherereze iyi link umwereke uburyo cyo ashobora guteka ibintu byoroshye kandi abitekeye hamwe. Urabona ko inyama zacu zahiye, amakaroni ameze neza, ifunguro ryacu risa neza cyane, ubaye ufite n'abashyitsi waritegura kandi bikaba ari byiza cyane. Rero wowe utarakanda subscribe, turakwinginze kanda subscribe. Nimba hari ikintu wenda wabonye kitari cyiza muri video, twandikire muri comment hasi tubwire uko wabibonye, ko bitameze neza, tubereyo kugira ngo dukosore amakosa muba mwabonyemo nk'abakunzi bacu, kuko ni mwe tubereyeho. Rero mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu, mujye musharinga video zacu, mukande like niba mubona ari byiza, natwe tubereyeho kugira ngo tuzajye dukomeza dukore byiza kurushaho, dukore byiza kurushaho kugira ngo dukomeze kubana namwe. Rero mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro, ngena Josiane iradukunda, Imana ikomeze ibarinde, ibaha umugisha. Wowe iki kiganiro ukakirangiza, Imana iguha umugisha, nawe utaha muri video utaha, mukomeze mudukurikirane. Bye. Twongeye kubaha ikaze mwebwe bakunzi bacu kuri icano Bakeza TV Show. Tubahaye ikaze kuri icano yacu kandi tugushimira ufunguye video kugira ngo urebe ibiganiro byacu. Imana iguhe umugisha. Ngewe ubasuza nitwa Josiane iradukunda, nkuko musanzwe mubana nanjye muri ibi biganiro byo guteka ndetse n'iby'ubugeni n'ubukorikori. Muzi ko tugenda tugira ibiganiro byiza kandi ndizera ko twakiranye ibihe byiza. Rero uyu munsi nabateguriye ikiganiro cy'uko ushobora guteguramo ifunguro rya mu gitondo cyangwa se rya nimugoroba cyangwa se rya saa sita cyangwa se kuri wa mushyitsi ugutunguye yihuse. Rero nkabereka buryo cyo ushobora guteguramo ifunguro ryihuse cyane. Noneho turaza kwifashisha capati, nk'uko muri kuyibona hano imbere yanyu. Tuze kwifashisha igitunguru cya onyo, twifashisha na poivro, tujeze kwifashisha amagi ane nk'uko muri kuyabona, twifashisha umunyu, noneho twifashishe n'amavuta. Muze kubana natwe kandi utarakanda subscribe, turakwinginze kanda subscribe. Ni iby'umugisha kuri wowe natwe, kandi kubana natwe ni iby'ingirakamaro kuri twebwe. Ukande subscribe, ukande kuri iyo nzogera kugira ngo uzajye ubona ikiganiro tukimara kugishyira. Noneho ulikinge niba ubona video yacu ari nziza, niba hari n'ikintu watugaye nacyo ukitutwandikira aho ngaho muhasi muri comment, nabyo ni byiza kuri twebwe. Reka rero ntangire mbereka buryo kinteguramo ifunguro ryoroheje kandi ryihuse. Mukomeze kubana natwe, turaritegura mu buryo budasanzwe nk'uko musanzwe mubona ama video yacu abameze neza. Mubane natwe. Barashya cyane ariko ntimukarahishe cyane, ntabwo ari byo. Noneho tugiye guhita dushyiramo na poivro yacu, tubone kuza dushyiramo ya magi yacu. Ibirungo mba nabikase, mba ntekereza ko wenda bitabagora kubikata kugira ngo video itaba ndende cyane, tubereka n'uburyo ki wabikata. Ndatekereza ko muba mubizi, ubaye utabizi andika muri comment tuzabikosora. Tugiye guhita dushyiraho ya magi yacu
muri bya birongo byacu ni mbibutsa ko uteka ku muriro uringaniye kugira ngo urusheho kuba birusheho kugenda neza ubonereze resulta nziza uri uringaniye ni wo mwese none tugiye gufata ya chapati yacu tuse nk'abayitsindagira gutya n'ikiganza muri ya magi yacu ari hejuru usigaza ha magi makeya ku buryo na chapati umuntu ari buze kumva iri mu ntuza ya magi noneho niturangiza tumaze kuyitsindagiramo neza urazunguza ipanu yawe gutya kugira ngo wumve ko umureti wawe nta hantu waba wagutengushye ngo ufate hasi noneho nurangiza uhindukize ku isahani tujye guhindukiza ku isahani icapati ijye hasi nayo ishye neza murabona ko umureti wanjye maze kuhindukiza ya capati igiye hasi noneho icyo ukora ni ugutangira ukagira gutya ugasa nk'utsindagira kugira ngo umenye neza ko amagi yawe yahiye neza mo imbere nk'uko ubishaka ukagenda ku muriro mukeya utsindagira impande zose kugira ngo birusheho kugenda neza nk'uko muri kubibona ndimo ndabikora noneho hashira nk'umunota umwe n'igice ibiri ubaye ubumenye neza ko wahiye murabona ko hantu hejuru usa neza asigaye no kumenya ko hasi ya capati yacu nayo yahiye neza tugiye guhindukiza ya capati yacu noneho igihe hejuru murabona ko nayo yashyushye yahwanye neza murabona nta n'ahantu na hamwe itandukaniye n'umureti nk'uko muri kubibona noneho tugiye kuwufata tuzinge tuzinge neza nk'uko muraza kubibona tugiye kuzinga ukurikirwane natwe zinze neza tujye kushyira ku isahani ubundi tuwutegure tuwudekore umva ku buryo utaramenya ko ari wa wundi murabona ko bisa neza nk'uko muri kubibona hano tugiye gukata tugiye gukatamo ibipande kugira ngo tubone uko tuwutegura ushaka wawutanga gutya ariko ntabwo dushaka kuwutanga gutya dushaka kuwukatamo ibice video y'uburyo cyo ushobora guteka capati n'umureti mwabibonye bimeze neza cyane decoration muri kuyibona ko bisa neza cyane imana ikomeze ibarinde wowe utarakanda subscribe yikande wowe utameze neza ntabwo ariko bihora rwose wumve ko tukwihanganishije yewe na Rishosiane iradukunda mukomeze mukurikirana ibiganiro bya Keza TV show ibyiza biri imbere tuzajya tugenda tubagezaho ibiganiro ko bwije no ko bukeye tuzaberekana video y'uburyo cyo ushobora gukoramo capati mu gitondo byihuse byihuse Imani komezi barinde, bai na huta muri fideita. Ngiye kubaha ikaze bakunzi ba Keza TV show ngiye nitwa Josiane iradukunda ubaha ikaze nkomeje kubashimira cyane n'Imana ikibaho umugisha ubufatanye mugenda mutwereka mukanda subscribe mu likinga video zacu muduha ibitekerezo bigiye bitandukanye ari ababicisha ngo muri comment ari nabaca mu gikari mwese Imana ibaho umugisha kuko nimero zacu ziraho hasi y'ikiganiro muba muri kuzibona ngiye nshimira abantu bose bagenda bampa ibitekerezo inyunganizi Imana ibaho umugisha rero uyu munsi nabategura ikiganiro kigu
kigufi cyane cy'uburyo ki ushobora guteguramo ifunguro rya mu gitondo cyangwa se nk'uko twabivuze nimugoroba gufata amafunguro aremereye ntabwo bijya biba byiza ku bwonko no ku gifu nk'uko mubizi. Niyo mpamvu rero nabategura iki kiganiro cy'uburyo ki ushobora guteguramo ifunguro ryoroheje ritananiza igifu kandi rituma umera neza na mu gitondo ukaba waritegurira abana bagiye ku ishuri bakiga neza nta kibazo na kimwe bafite. Noneho turaza kwifashisha rero ibintu byoroheje cyane nk'uko muri kubibona imbere yanyu ni ibintu byoroheje cyane ushobora kubona cyangwa se n'umugabo yabyuka ashonje ugahita umugirira vuba vuba nyine byoroheje agahita abona ibintu ari sawa cyane. Rero ndaza kwifashisha imigati ibiri ya penkupe nk'uko muri kubibona ni ibiri ndi buze gukoresha noneho nze kwifashisha n'aya magi ni amagi ane turi buze kwifashisha noneho nifashishe n'amavuta y'igihwagari nanabagira inama yuko ubaye ufite ubushobozi yaba ari yo ukoresha biba byiza kuko ukoresha duke cyane kandi tugakora noneho ndaza kwifashisha n'umunyu byonyine gusa nta kindi kintu ndi buze gukoresha muri video yacu. Rero muzi kuba hafi murebe uburyo kimbiteguramo ni ibintu byoroheje kandi byihuse umuntu aramutse afite inzara wahita umuramiza utuntu nk'utu twihuse. Reka rero dutangire muze kubana natwe ikiganiro mu kirangize biraba ari iby'umugisha kuri twebwe. Nawe uri kureba iki kiganiro ukaba utameze neza wenda udashoboye kurya udashoboye ni ukuri ntabwo ariko bizahora ejo byahinduka kandi tuguhoza ku mutima wowe urebye iyi video ujye wumva ko uri umunyamugisha turi kugusengera. Reka dutangire tumena amagi yacu kugira ngo mbere ku buryo kimbitegura. Tugiye gushyiramo umunyu ni muke turi buze gushyiramo cyane n'uyu ndabona nari mfashe ni mwinshi turashyiramo umunyu muke cyane ushoboka niturangiza dukubite aya magi yacu kandi mbibutsa ibanga riba ririmo kugira ngo umureti wawe ubyimbe cyane ari uko ukubita umwanya munini ukamenya ko amagi uyakubise neza birushaho kuba byiza kuko umureti urabyimba niyo yaba ari amagi abiri urabyimba cyane bikomeye. Tugiye gushyiraho utuvuta dukeya ku ipano yacu nk'uko bisanzwe tugende udafite kara gakoresho ko kugira ngo uyasanze wakoresha uburyo nanjye ndimo ngakoresha bwo kuzungurutsa ku ipano kugira ngo amavuta agere hose nyine umenye ko ageze hose. Dushimira abantu bakomeje kudutera inkunga y'ibitekerezo no kuri muraba agaciro. Reka dushyireho noneho wa mureti wacu mbereke uburyo kitugiye kubitegura bikaba bimeze neza cyane. Tugiye gusukaho ya magi yacu twamaze gukubita neza noneho mukurikire murebe uko ngiye kubigenza. Noneho turagenda tugira ngo amagi yacu hose ahagere yasigaraho umushongi mukeya nibwo turanyuzamo ya migati yacu tugaba kugira ngo bitaza kuduha rezita tutari twiteze. Noneho tugiye kurambikaho wa mugati wacu tugire gutya duse nk'uwucishamo rimwe ukongera ukawegura ukareba ahantu hasigaye umushongi w'amagi akaba ariho uwegurira. Noneho kubera ko tumaze kuwunyuzamo gutya tugiye guhita duhindukiza umureti wacu ndaza kwifashisha isahani nk'uko muri kubibona twabihindukije noneho ya migati yacu igiye hasi ari guteka ku muriro muke ushoboka kugira ngo bitaze kugupfana. Turateka ku muriro muke ushoboka murabona ko umureti wacu usa neza kandi ndatekereza ari no kuryoshye ntabwo ari ugusa neza gusa. Noneho tugiye guhindukiza nanone kugira ngo mbereke uburyo ki tugiye gufungiramo ya migati yacu. Murabona ko ya migati yacu iniye iri hejuru kandi nayo yamaze gushya ya magi twashyizeho ku mugati nayo yamaze gushya. Noneho tugiye kuwuhindukiza kugira ngo tuwuzinge neza noneho uyu mureti ujye hagati y'iyi migati. Murabona ko turi kuwuzinga wa mureti wacu ni gutya turi buze kuwutegura umese. Tugiye kuwushyira ku isahani ariko mubane natwe muze kureba uburyo ki turawutegura. Noneho tugiye kuwukata kugira ngo twerekane uburyo ki turaza kuwutegura.
tugiye gukoresha kokombre turi kudekora, murabona ukuntu nagiye nyikata kugira ngo ifunguro ryacu rirusheho kuba risa neza cyane cyane. Ugerageza kubiringaniza nyine. Ubundi gutanga ifunguro ni kimwe ariko no kuritanga risa neza ni byiza. Nibyo byiza kurushaho ku buryo n'ugiye kurifata ari bugire umurava wo kurifata kubera uburyo ki abona riteguyemo. Niyo mpamvu twebwe kuri ino cano tujya tukwereka ibintu byinshi ushobora kuba uzi kubiteka ariko utazi kubitanga neza nyine ngo bibe bisa neza. Rero murabona ko nk'ubu ngubu ifunguro ryacu ni ukuri niyo waba utarya umureti wahita uwurya. Reba umugati kubera ko twawushyize mu magi byafatanye neza, muri kubibona aha ngaha byafatanye n'amagi yacu bimeze neza, umugati wawe ukawutanga umeze neza n'umureti wawe umeze neza bifatanye. Ubu si ifunguro rya mu gitondo nta muntu warirya ngo agire umushiha pe. Murabona ko ibintu bimeze neza cyane. Rero wakoze kubana natwe, wowe uri kureba iki kiganiro, twebwe icyo tuzajya dukora ni ukugenda tukwereka amafunguro amwe n'amwe uzi guteka cyangwa se gutunganya, ariko uburyo cyo ushobora kuyatanga umuntu akarushaho kuryoherwa cyane kuruta uko byari bisanzwe. Rero Imana ikomeze ibarinde, wowe mushyashya kuri iyi channel kanda subscribe noneho ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo uzajye ubona notification ikiganiro kikijyaho uhita ukibona. Imana rero ikomeze ibarinde, mukomeze kugubwa neza. Nawe utameze neza ntabwo ariko ibintu bihora bimeze, kandi twe kuri iyi channel dusengera abantu bagenda bafungura ikiganiro, tukavuga Imana ize kubafasha. Umuntu wese uri bufungure iki kiganiro atameze neza, Imana irusheho gutuma ibintu bye bigenda neza. Imana ikomeze ibarinde, na Josiane iradukunda, naho uta mu kindi kiganiro. Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Keza TV Show. Ngewe nk'uko tumenyeranye, tumaze kumenyerana mu biganiro bigiye bitandukanye, ngewe nitwa Josiane iradukunda, ngiye kubagezaho ikiganiro cy'uburyo ushobora gutekamo umureti special, niko nabyita, umureti uri special niko nabyita. Ariko noneho tukaza kwifashisha ikirayi nk'uko muri kukibona hano. Ndifashisha ikirayi kimwe, nifashisha amagi ane, nifashishe inyanya ebyiri muri kuzibona, nifashishe agapavro kamwe, nifashishe n'igitunguru cya onyo kimwe n'umunyu n'amavuta nk'uko muri kubibona. Ukomeze ubane natwe utarakanda subscribe, ikande naho ngaho h'umutuku, ugakanda kuri iyo nzogera yo hirya kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu mu bambere. Tukigishyiraho uhita ubona sinyare yuko hari ikiganiro gishyashya kigiye. Rero use kubana natwe, kandi nawe utameze neza turakwihanganishije, ntabwo mwisi ariko bihora, ejo uzaba umeze neza turabyizeye, kandi Imana izabigufashamo. Reka rero dutangire, ngiye gukata iki kirayi cyacu tubanze tugishyire mu mavuta, noneho niturangiza dushyireho ibirungo. Agatangaza kuri icano ntabwo ushobora kuvuga ati se ni iki gishyashya bazanye ko narebye imiriti special myinshi, ariko noneho twebwe agatangaza kaba gahari ni ukureba ni buryo kifunguro ryawe riraba rigaragara. Uzi kuritegura ariko se uzi kuritanga neza, riraba risa neza. Uze kubana natwe urebe buryo kituraza kurangiza kino kiganiro ifunguro ryacu risa. Bana natwe ntukureho iyi video itarangiye, kandi ukande like nubona ari byiza. Niba atari na byiza uduhe igitekerezo aho hasi tuzabikosora. Reka dutangire. Genda ukatamo udupande dutoya dushoboka. Ariko ushaka wanakatamo binini, nuko nyine mba nshaka ngo byisanishe n'amagi neza, wumve ko ibintu bifite icyanga biringaniye, apana kugwa ku kirayi gishinyitse. Wumva nyine atari sawa, bitaryoshye, bitameze neza. Ariko iyo twahiye tugahwana n'umureti wawe uba wumva ibintu ari sawa cyane. Ibirayi byawe umaze kubikata, tugiye kubishyira ku isahani kugira ngo noneho dushyiremo umunyu mukeya mu birayi, niturangiza tubishyire mu mavuta. Ariko ushaka nta nubwo hari abantu nagiye mbona bashyira mu ifiriti, ifiriti imaze gushya akaba aribwo bashyiramo umunyu, byaterwa n'uko ubishaka. Ariko njyewe numva ko kuba wawushyiramo gutya ari byo byiza, kandi nabwo turashyiramo akunyu gakeya cyane.
niturangiza turavanga wa munyu wacu, noneho duhite tugenda tubishyire mu mavuta yacu yamaze gushya. Tugiye gushyiramo ifiriti yacu. Nkuko nabibabwiye, ntabwo amavuta aba agombera gushya cyane cyane, ntabwo aba ari bwiza. Nubwo aba ari buze gushya, ariko biba byiza iyo ahiye nyine, harimo ibindi bintu apana kuyacanira ari yonyine ngo aba ariyo aza gushya, ntabwo ari byiza ku buzima. Tugiye gushyiramo umunyu mukeya muri aya mata yacu, kubera ko mwibuke ko mu birayi naho twashyizemo undi munyu. Niyo mpamvu turashyiramo mukeya, noneho niturangiza dukubite. Ibanga ni rya rindi ni ryo gukubita amagi yawe umwanya munini kugira ngo aze kubyimba mere nk'aho aya magi ane ashobora kumera nk'aho umureta ari uw'amagi atandatu, kubera ko twakubise umwanya munini. Hagati y'iminota 4 n'itanu urimo urakubita amagi yawe udahagarara, bituma umureti wawe ubyimba ukamera neza. Iryo banga murimenye rero bakunzi bacu ba Keza TV Show, nicyo tubashe kubameneraho ibanga. Bakunzi bacu, murabona ko agafiriti karahiye, ntabwo ari ngombwa ngo ugahishe cyane cyane, ariko ushaka ko gahindura n'ibara wabikora. Nuko njye nshaka kugira ngo bize guhana na wa muriti wanjye bibe byoroshye bimeze neza. Tugiye kuyesarura ifiriti zacu tuzishyira ku isahani yacu ku ruhande. Murabona twashyize amavuta ku ipanu, tugiye gushyiramo cya gitunguru cyacu cya onyo. Niturangiza ntabwo turi butegereze ko iki gitunguru gishya cyane, tugiye gushyiramo n'agapuwavuro kacu gakeya. Ushaka inyinshi washyiramo, cyangwa se ibindi birungo byaterwa. Hari n'abakunda abo bashyizemo na tungurusumu, wayishyiramo nta kibazo, cyangwa se agasenda. Noneho tugiye gushyiramo n'inyanya zacu. Murabona ko ndi gutekera ku muriro wo hasi kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Noneho ngiye gusa nkongeraho umuriro mukeya kugira ngo izi nyanya zacu zise nk'izishyaho gakeya. Murabona ko za nyanya zacu zitumye uturongo twacu dusa neza cyane, duteye amabengeza. Noneho tugiye gushyiramo ya magi yacu ahangaha, ariko icyaba cyiza ushaka wabanzamo magi, cyangwa se ukabanzamo ibirayi. Ariko reka tubanzemo ibirayi kuko tudashaka gukora umureti utandukanye, nawo nzawubereka muri video ikurikira. Reka mbanze uyu nguyu, tubanzemo ibirayi tubicishe muri ibi birungo, nitwangiza tubone gushyiramo amagi yacu. Noneho tugiye gushyiramo bya birayi byacu, ugenda ubishyiramo umenya neza ko bidafatanye cyane kugira ngo bitaza kukugora. Uragenda uvangamo, uragenda uvangavanga neza ibirungo byawe bikivanga mu birayi kugira ngo birusheho kugenda neza, nk'uko muri kugenda mubibona, kugira ngo ibirungo bitaba biherereye iruhande rumwe ahubwo byivange. Twebwe turagusobanurira akantu ku kandi kugira ngo birusheho kugenda neza, urusheho kureba uko turi kubikora. Noneho tugiye guhita dusukamo ya magi yacu, noneho ibintu birushaho kugenda neza kurushaho. Reka dusukeho ya magi yacu, gerageza gusuka hose uzengurutsa kugira ngo hose habe hari umushonge w'amagi. Noneho hanyuma ukagenda ugira gutya kugira ngo amagi agenda ajya hose, ye kuguma ahantu hamwe. Urabibona ukuntu ndi kubikora, ntabwo bigoye. Ukagira gutya kuko ipanu hose iba yashyushye, niyo mpamvu bihita bigenda neza, amagi ntakomeze yireretse hejuru. Muri kubibona neza ndatekereza. Ukagerageza no komora uyu nguyu uba wafashe mu mpande, kubera ko haba hari amavuta ntabwo bifataho nyine. Noneho ugafata ifurusheti yawe ukawusanzamo kugira ngo byose umenye neza ko mo hagati uri buze kuba wahiye neza.
Oya ndebera ukuntu uyu mureti usa ukuntu usa neza noneho tugiye kuwuhindukiza kugira ngo n'iyi side yo hejuru cyangwa iki gice cyo hejuru nacyo kibashe kuba kimeze neza. Noneho turagenda dutsindagira gutya kugira ngo nk'uko nawe babwiye mu mavideo yanjye abanza ugenda utsindagira gutya kugira ngo uze gusanga amagi yose umushongi w'igi washizemo. Kuko hari nk'igihe umuntu aguha umureti special ugasanga mu hagati harimo amagi atahiye hakaba uwo bishobora gutera nk'umutima mubi. Rero biba byiza yuko umenya neza ko wahiye ukagenda ufata rushe yawe cyangwa se n'ifurusheti byose byashoboka cyangwa se akamamiyo ukagenda uringanizamo gutya kugira ngo umenye neza uri kumanuramo iyo utsindagira gutya ubumanuramo umushongi wawe uta kugira ngo nawe umanuke ushye neza ujye kuyipano ushye bugereho kugira ngo noneho umuntu nakata umureti asange hose wahiye turaza kukata murebe ukuntu hose uraba wahiye. Rero mureti wacu uratunganye kugeza aya masaha murabona ko uhiye neza utuzi neza ko imbere n'inyuma hose hahiye tugiye kuwarura tuwutegure murebe buryo kitutegura mukomeze mubane natwe. Rero murabona ko umureti wacu uratunganye special yacu iratunganye imeze neza imbere n'inyuma irahiye mo imbere harahiye turaza gukata murebe ko hameze neza. Noneho icyo tugiye gukora tugiye kubanza tuwukate umureti wacu nitumara kuwukata tuze kubereka buryo ki tuwuteguramo n'uburyo dushaka kubugaragara mubane natwe murebe. No, tumaze kuwushyira ku isahani yacu neza ntago birarangira komeza ubane natwe tugiye gushyiraho kokombre nk'uko nababwiye ibiryo byose birimo amavuta uba ukwiye kubifatishaho akantu igitunguru kibisi cyangwa se kokombre kuko hari abadakunda umwuka w'ibitunguru noneho ukagenda ubishyiraho ntabwo tuba tubiteguye kugira ngo mubirebe gusa ni ukugira ngo ube wabishyira ku ifunguro ryawe uze kuzajya urya ibihiye n'ibitahiye birushaho nyine gushyira uburinganire mu mubiri wawe bw'amavuta nicyo tuba tugamije iyo turi gutegura gutya. Noneho tugiye gushyiraho n'urunyanya nk'ibisanzwe kuko urunyanya ntabwo ari imboga ni urubuto murabizi tugiye kurushyiraho ku ruhande gutya nk'uko dusanzwe tubategurira ibintu byiza. Noneho turushyireho muri kurubona uko twagiye turushyiraho buri ruhande ntabwo ari urwo gutegura gusa no kugira ngo tuze kururya mu ifunguro ryacu turusheho kugira ubuzima bwiza. Noneho turaza gushyiraho n'urundi hano hejuru y'iyi kokombre murabona ko ifunguro ryacu mu by'ukuri mutatubeshye mutubwize ukuri uyu mureti special usa neza uteguye neza byonyine reba ukuntu usa byonyine bimwe nababwiye kumwe twatsindagishagamo rushe murabona ko imbere hose urahiye nta mushongi w'amagi ukirimo ibirungo byacu bimeze neza murabona ko umureti wacu usa neza imbere n'inyuma mo imbere umeze neza n'inyuma usa neza. Rero bana natwe kuri icano siga igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment utubwire uko wabibonye twebwe nyine twabiteguye gutyo ariko ushobora kuba ufite inyunganizi cyangwa hari icyo utashimye watubwira tukagikosora ntabwo tubereyeho kugira ngo twe kuzajya twumva ibitekerezo byanyu turahangaha kugira ngo twumve ibyo mutubwire. Rero Imana ikomeze ibarinde ngene twashyashyane iradukunda Imana ikomeze kubafasha aho muri hose wowe utarakanda subscribe uyikande ulikinge kandi usharinge ibiganiro byacu niba ubona ari byiza ni inkunga ikomeye kuri twebwe kuba wakisangiza mugenzi wawe kandi akajya akurikirana ibiganiro tugira ahangaha kuko twebwe icyo tugamije ni ukugira ngo duteke neza niturangiza tunabitegure neza n'ababifata babifate neza bigere mu mubiri wacu bimeze neza. Rero Imana ikomeze ibarinde mwebwe inshuti zacu tubasengera umunsi ku wundi mwebwe mwamaze gukanda subscribe muraba umugisha kuri twebwe Imana ikomeze ibarinde naho ubutaha mu kiganiro kizakurikira iki ngiki. Twongeye kubaha ikaze kuri channel yacu wowe mukunzi wacu ukurikirana ni channel yacu ya Keza TV show tubahaye ikaze njyewe uri kubaha ikaze nitwa Josiane iradukunda nkaba uyu munsi rero nabategura ikiganiro noneho gikaze cyane mushaka kwibaza se ko turi ku nta biryo turi kubona nta mitako turi kubona tugiye noneho kubereka buryo ki ushobora gufata ushobora kuba ahantu uri
cyangwa se mu rugo hari imyenda ujye ubona ishaje ukavuga nk'ishuka yaracitse, ikiringiti se cyaracitse cyangwa cyarashaje sinkigikoresha ukavuga ibindi bintu byo kujugunyana umwanda. Ntugakore iryo kosa ntabwo ari umwanda, ahubwo uyu munsi ni nayo mpamvu nashatse kubategurira ikiganiro cya buryo ki ushobora gufata umwenda washaje, niba ari agapira, niba ari ikanzu, niba umva meme ni sutiye, iki ni cyari cyo cyose gishobora kuvamo umutako mwiza cyane. Wowe duhamagare utubwire ngo ko mfite iki kintu cyashaje nagikoramo uhe mutako, muzatwereke uburyo ki wakoramo umutako mu isutiye yashaje, uzatwereke umwenda w'imbere uburyo ushobora kuwukoramo umutako. Ibyo byose twe bwa ngaha, ntugafate ikintu cyose gishaje ngo kijugunye, cyangwa ikintu umaze gukoresha ngo kijugunye. Icupa ry'amazi unweremo amazi ngo urijugunye, oya, ni umutako ubutayi. Niyo mpamvu uyu munsi nabateguriye ikiganiro cy'uburyo ki ushobora kugufata ikintu cyashaje. Murabona ko iki ngiki kiri aha ngaha, ni sinzi niba muri kubibona neza, ikiri ni ikiringiti cyashaje bimwe bitaga rufuku bya kera, muri kubibona. Nicyo nashatse kugira ngo nze kubereka buryo ki ushobora gukoramo ivaze nziza nziza cyane, ushobora gushyira imbere y'umuryango cyangwa se ukanayishyira no muri salo, ukayishyira muri salo ivaze nziza nziza cyane. Niyo mpamvu nabateguriye iki kiganiro. Turaza kwifashisha rero iki kiringiti cya rufuku nk'uko muri kukibona, iki cyashaje. Noneho tuze kwifashisha amazi, muri kuyabona arimo ahangaha. Noneho ndaza kwifashisha na sima yanjye, turaza kwifashisha sima, na kindi tuze kwifashisha n'umukasi kugira ngo tuze gukata aho ndaza kubereka biraba ngombwa ko tuza kuwukoresha. Rero muze kubana natwe muri iki kiganiro, mbabara wowe uze kukireba ukirangize, ntekereza ko hari ubwenge buri buze kuva aho kugira ngo. Kandi mbibutsa ko iyi vase ngiye kubereka ni vase idapima ibiro byinshi, ni vase iba yangushye, ni vase udashobora kuvuga ngo ninyigura ngo abana bazayimena. Ntikimeneka, niyo wakubita hasi ntabwo igimeneka, nicyo cyiza cyayo ivaze ikoze muri sima mu mwenda ushaje. Rero uze kubana nanjye, uze kureba uburyo kinkoramo iyi vaze. Kandi ubaye unayishaka waduhamagara, nimero zirahari, tuyitangira ku biciro byo hasi hasi cyane hasi cyane. Noneho ukaba uri n'umukunzi wacu warakanze subscribe, ibiciro bitabigabanuka ako kanya. Reka rero dutangire mbereke buryo ki tugiye kubigenza. Mbere na mbere tugiye kubanza dufata amazi dushyire muri iyi sima yacu. Ugenda ushyiramo amazi make make, ntabwo ufata ngo usukemo uko wiboneye, oya. Reka mbereke buryo ki turabigenza. Fasha amazi mu gikombe, ngiye gusuka muri ya sima yanjye gake gake mvanga. Noneho ndagenda nongeramo nkurikije, kubera ko ntabwo biba byiza ko sima ibirekuye cyane, uravanga ku buryo sima iri buze kuba ifashemo gakeya, nibwo ubona resulta nziza ivase yawe bikomeye. Noneho iyo yoroheje cyane, iyo ushyizemo amazi menshi, bituma ivase yawe ita ubukomere, iba idakomeye. Murabona ko ndimo ndayivanga. Wirinda kuvangisha intoki kuko sima yangiza intoki, ubaye ufite ga nibwo wakoreshamo intoki, ariko nanjye ndaza kuza gukoreshamo intoki. Nta kundi, ubanza wisigaho utuvuta dukeya, ariko n'ubundi ntabwo byatuma itagufata, ariko ubaye ufite ga byaba byiza kurushaho. Murabona ko iri kugenda ifata, ntabwo nshaka kuza kuyikoresha ari amazi, kugira ngo ivaze yanjye izabe ikomeye, ifite inoza, ifite umubiri ukomeye. Muri kubona ko ahangaha hari igiti cyanjye, ndagerageza kukibereka, ni igiti nyine nakase kugira ngo nzajye nkoreraho amavaze. Noneho murabona nashyizeho indobo kugira ngo nze kwiha forme cyangwa se ishusho y'ivaze yanjye uko nshaka kwibimeze, niyo mpamvu nashyizeho iyi ndobo. Noneho nshyira aho yisaje kugira ngo igikoresho cyanjye indobo nyikoreshe ibindi bintu, ntabwo nshaka ko ijya yandura ngo ijyeho sima yangirike, niyo mpamvu nashyizeho ino shashi muri kubona. Noneho tugiye kubanza dushyireho cya kiringiti cyacu, tugishyireho tugipimeho uko kiraba kimeze, uko dushaka ko biraba bimeze, tutari twagishyira muri sima. Ni kugira ngo mbasobanurire akantu ku kandi, hato mutabona ko hari ibyo ntababwiye. Turinganizeho neza, turakiringanizaho neza kugira ngo, impamvu ngishyizeho ni ukugira ngo tuze kubona
tuze kubona ahantu hano hagati tugiye gukata, kuko ivaze uko byamera kose uba ugomba gusiga ahantu amazi ashobora kumanukira, mbese nyine ntiheremo amazi ngo ibe ifunganye ukuntu. Niyo mpamvu tugiye gukata hano hejuru, tugiye gukata hejuru kugira ngo hase gusigara ahantu ho kumanukiramo amazi uteyemo ururabo, ruze kubona ukuntu amazi asajya amanukiramo. Tumaze kuhakata hano hejuru, ntukibagirwe kuhakata kugira ngo ivaze yawe utazajya wurihirira nk'ururabo amazi agaheramo akaba ashobora nyine ntibigende neza. Reka noneho tugikureho, tugiye kugikuraho dushyire muri ya sima yacu, nagira ngo mbanze mbereke naho mbikorera n'uburyo mba nabiteguye. Tugiye gufata cya kiringiti cyacu tugishyire muri ya sima yacu. Twamaze kuvanga nk'uko mwabibonye, ufite ga nakwibutsa ko ariyo nziza gukoresha, byarushaho kugenda neza. Ugenda uvanga wumva ko ikiringiti cyawe cyamaze gufata sima neza. Ugenda umenya neza ko hose sima yagiye igera kuri cya kiringiti cyawe. Nk'uko muri kubibona, umwenda wacu wanyweye ya sima cyane, uba ugomba kumenya ko hose uhasanjije sima yahageze, umwenda wawe wafashe neza ya mazi arimo sima. Noneho kigiye gukurikiraho, tugiye kuwuterura tuwushyire kuri ya ndobo yacu nk'uko nabiberetse mbere. Kuyishyiraho ureba neza niba iringaniye nk'uko ushaka kwiza kuringanira, mbere y'uko utangira kuyiha uko ushaka kwirabimeze. Urabanza ukareba niba uruhande rwo hirya ruringaniye n'urwo hino, kugira ngo wenda niba ushaka ko bitazareshya nabwo biba ari uburenganzira bwawe, ariko niba ushaka ko bizareshya nabwo ni uburenganzira bwawe. Noneho murasa muri kubona ka kobo nasize hano hejuru ko kugira ngo kazajye gacamo amazi, nabwo ukagerageza kuringaniza kuko ubungubu forumu buri buyihe cyangwa ishusho buri buyihe niba izagumana. Niyo mpamvu noneho tugiye kugenda dushyiramo utuntu nk'uko nabitekereje, washyiramo utwo ushatse bitewe n'uko wumva ubishaka. Noneho ukagenda usa nk'ugira gutya. Ivaze yacu nshaka ko iza kuma imeze gutya. None iyo umaze kugira kubigenza gutya, iyo ufite umwenda woroshye ufata, iyo umaze kugerekaho hano hejuru ufite nk'umwenda woroshye ugerekaho indi kusha cyangwa se wongera kunyanyagizaho kandi gasima aha ngaho nk'inyuma. Ariko twebwe kubera ko intusa yacu irakomeye, icyenda twakoresheje cyangwa se ikiringiti cyacu kirakomeye, niyo mpamvu nta yindi sima ndi buze kushyiraho kunyanyagizaho. Rero ubu ngubu tugiye kuyireka gutya, aho uyikorera harekera kugira ngo uze gutegereza. Turaza gutegereza amasaha ubwo ni 12 kugira ngo tube tumenye neza ko ivaze yacu ikomeye. Urategereza amasaha 12 kugira ngo ize kuba yumye. Niyo usanze itumye urategereza aho kugira ngo uze kuyisiga amarangi idakomeye, ubwo biba birangiye. Niyo mpamvu turategereza ikaba ikomeye neza. Rero reka dutegereze amasaha 12 turagaruka mu kanya turebe uko biraba bimeze. Nabibabwiye rero, nari nabibabwiye ubu imaze amasaha 12, ino vaze yacu murabona ko yumye, irakomeye, muri kubyumva ukuntu imeze, irakomeye. Yamaze kuma tugiye kuyikura aha ngaha, noneho tuyishyira ahantu tugiye kuyisigira amarangi kabisa neza. Murabona ko ahantu hose imeze neza, hose harakomeye, hose irakomeye, nta kibazo ifite. Murabona na ya migongo twagiye dushyiramo yose imeze neza kandi nta n'ubwo iremereye. Reka tuyisige rero, mukomeze mubane natwe. Tuyemo ya ndobo yacu twari twifashishije, murayibona indobo nari nifashishije ngiyi, noneho nshyiraho isashe kugira ngo utaza gusa nabi.
imezi yacu tumaze kuyisiga irangi ry'umweru twayisize dutegereza amasaha abiri kugira ngo tumenye neza ko iri rangi rya latex ni irangi ryanduza umuntu abanza kwandurisha ikintu kugira ngo ritegurire irangi risanzwe nyine kugira ngo rifateho neza noneho tugiye gushyiraho irangi noneho nateganyije ko turi buze gusigaho gusa amarangi ubaye uyakeneye cyangwa se ni latex ushaka kumenya aho yagurirwa mbese hari information ushaka kubyerekeranye no gukora ivase mpamagara isaha iyo ariyo yose upfa kubura umukunzi wa chano yacu nta kibazo mpamagara isaha iyo ariyo yose nkubwire buryo ki aho wakuri ibikoresho wagiye ubona wenda utabona ugende utubwire ndaza gukoresha ano ma spray uko muri kuyabona niyo ndivuze kwifashisha muraza kubona ukuntu ivase yacu irabisa neza reka nyisige ubundi tuyirangize ivaze yacu irarangiye mwabonye spray nakoresheje i golden spray ushaka uyishaka wambwira nkaza kurangira ahantu ushaka kuyikura urabona ko uyu mutako ivaze niyo utayishyira hanze ubishyire mu rura gushaka no kwitegura muri salon hari indabo nzabereka buryo kibazikora zikoze muntu za mu dukoni twimyeyo ushobora gushyira mu nzu apana indabo zisanzwe ariko umuntu yarurebera kuri akabona ari nk'ururabo rumwe rwo hanze muri natire bisanzwe rero mwakwiye kubana natwe murabona ko ivaze ari nziza cyane ni nziza cyane twayiteye akabara keza bishyize no muri salo wabona ko ari ivaze nziza nziza igaragara neza niba uyikeneye duhamagare tuzitanga ku biciro byo hasi cyane washyira mu nzu washyira muri natire aho washaka hose twagukorera ihajya kandi noneho n'amasutable akoze muri iyi myenda ishaje nayo turayakora ameza turayakora ubaye ufite ubaye ushaka ko tubigukorera watubwira rero mwakoze kubana natwe kuri iyi channel ya Keza TV show nge na Josiane iradukunda mukomeze gukanda subscribe mu liking mu sharing video zacu n'umubona ari nziza Imana ikomeze ibarinde naho utaha muri video itaha Imana ikomeze ibane namwe murakoze ngiye kubaha ikazi mwebwe bakunzi bacu mudukurikira umunsi ku munsi kuri Keza TV show turabasuhuje ngiye basuhuza nitwa Josiane iradukunda uyu munsi rero nabyo gutinda tugiye gutangira mbabwira ikiganiro nabategura uyu munsi nicyo guteka amashaza mu buryo cyo watekamo amashaza byo mu buryo bwiza cyane udushaza twa turimo karoti turimo gapavro turimo agatunguru kakaonyo umva harimo agasosi tomate udushaza twa tukagenda tugasa neza ku buryo bwose wafatisha gafiriti wafatisha umuceri wafatisha buri kimwe cyose niyo wayarira byaba ari sawa cyane rero ntuse kurangara muri iki kiganiro kugira ngo hatagira akantu kagucika reka dutangire mbere ku buryo ki mbitegura ariko wowe mushyashya uri kuri channel kanda subscribe ukande naho ngaho kuri iyo nzogera kugira ngo tugishyiraho ikiganiro ujye ubona sinyari cyangwa notification yuko dushyiraho iki kiganiro gishyashya rero kandi nawe uri kutureba utameze neza ntabwo ariko bihora hamwe n'Imana bizagenda neza humura uyu munsi bishobora kuba bimeze nabi ariko shobora kuba bimeze neza ku kibazo cyose waba ufite reka ntangire rero mbereka buryo ki nteguramo aya mashaza yanjye na karoti ngiye kubanza mfata isafuriya nyishyire ku muriro nshyiremo amavuta makeya muragenda mubureba uko ngenda mbikurikiranya mukomeze mukurikire tugiye gushyiramo amavuta mu isafuriya yacu noneho karoti kuko arizo dufite zisa nkaho zikomeye amashaza nababwiye ko nayatogosheje tugiye kubanzamo karoti tubone gushyiramo ibindi birungo ni karoti zacu dushyizemo
tugiye kuzishyiramo hagati y'iminota 3 n'5 ziraba zimaze gushya neza tudekera ku muriro uringana yatari mu cyatari na mwinshi noneho nyuma y'iyo minota turagaruka tuje gushyiramo ibindi birongo muragenda mubona uko tugenda tubikurikiranya mubane natwe noneho tugiye gushyiramo cya gitunguru cyacu cya onyo muri za karoti twatse saa 3:35 n'5 murabona ko karoti zacu ziri hafi gushya ariko murabizi ko tutazihisha cyane twebwe kugira ngo intungamubiri zitaba zashizemo tugiye guhita dushyiramo na ya pavuro yacu n'agapavuro kawe ukagashyiramo mubaye nkunda sereri usibye ko atari nziza ku bagabo narabibabwiye nazo ubaye sikunda washyiramo udupuwaro washyiramo nta kibazo nubwo nibagiwe kubereka n'inyanya tugiye kuzishyiramo nazo nkoresheje inyanya ebyiri gusa kugira ngo tuze gukoresha sotomate nkeya nibyo byiza kandi amashaza yacu aba asa neza kugeza neza amashaza yacu ntabwo turayashyiramo turacyateka imboga kugira ngo tuyashyiremo tugiye gushyiramo n'umunyu turashyiramo kano kayiko katuzuye neza k'umunyu karaba gahagije akayiko gatoya ni turiya tuyiko dutoya two ku meza karaba gahagije noneho tugiye guhita dushyiramo na sositomate kugira ngo izi nyanya zacu zize gushya na sositomate yacu yahiye tubona uko duhita dushyiramo amashaza yacu dushobora kwibaza impamvu twatinze gushyiramo amashaza ni uko amashaza yacu arahiye ni ukuri kuyashyira muri izi mboga gusa twayatogosheje bisanzwe noneho tugiye gushyiramo ya mashaza yacu urabona ko biraba bisa neza mureke turangize murebe ariko ndabona ngiye bitangiye guhumura tutari twanasoza ikiganiro rwose umva sinzi ibintu guhumura biraba bisa neza cyane ngareba nk'aya mashaza urishije umuceri byaba ari isi kabisa nta bindi biryo hehe na regime byaba ikazi urabona ko amashaza yacu arahiye neza cyane tugiye kuyarura ubundi murebe buryo ki biraba bisa urabona asa neza muraje murebe mu kanya mwakoze kubana natwe rero muri iyi videwo y'ukuntu ushobora guteguramo amashaza na karoti mwabonye ukuntu twateguye murabona ukuntu nyine tubidekoye urabona ko bisa neza ifunguro risa neza tutabeshye risa neza reka ngerageze kubereka ukuntu risa murabona ukuntu risa neza cyane ni amashaza ateye amabengeza rwose pe nawe wayategura hehe no kuba urebica nubwo urye nabi cyangwa se urya ukuntu utameze neza ibyo waba ufite byose ushobora kubibyazamo ifunguro ry'agatangaza twebwe nicyo tuba tugamije ushobora kuba ufite ifunguro warisuzuga uvuga si ibintu ndabitegura gute cyangwa se ukaba ufite umunsi mukuru cyangwa se kwa kundi haba ari abantu bemewe kuza mu kirori runaka ukavuga se ndategura ibintu gute duhamagara utugishe inama nimero zacu ziri aho hasi ushatse twaza tukabigutegurira cyangwa se unashaka kubyitegurira twajya tukugira inama tukakubwira bigikore gutya bikore gutya rero urabona ko twebwe amafunguro yacu aba asa neza ntabwo wamenya ko ari amashaza aho kugira ngo urye inyama warya aya mashaza kubera ukuntu asa neza ari guhumura twashyizeho n'agateyi hejuru mpana yanjye mbese ifunguro ni akataraboneka keretse utwegereye tukabaho kumva ukuntu ugumva sampo yawe ukuntu bimeze iriraryoshye cyane rero naho utaha mu kiganiro gikurikira niba utarakanda subscribe ukanda ukande no kuri iyo nzogera noneho ukore like niba utanabishimye nabwo tuhe igitekerezo tubwira ati njye numvaga byagenda gutya nabyo ni byiza biremewe rero mukomeze kubana natwe mu biganiro bikurikiraho nawe ugeze hano ari mushyashya ukaba urebye ikigusa reba n'ibindi byabanjirije iki ngiki dufite ibiganiro byinshi kandi byiza imana ikomeze ibarinde njye na josiane iradukunda naho utaha mu yindi video izakurikira. Twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu ba Keza TV show uyu munsi nanze ko
nareka gufata ikiganiro, ariko ndavuga hari ikiganiro natekereje kubagezaho kigufi cyane umuntu ashobora gukora mu kanya nk'akubusanya imbese mu kanya gato gashoboka. Niko navuga. Niyo mpamvu nashatse kugira ngo uyu munsi aho kugira ngo ubapfire ubusa mutagize ikiganiro kibageraho, nshaka kubereka ka video kagufi cyane ku buryo cyo ushobora gukora misosi y'amagi. Amagi nayatogosheje ndayatonora nk'uko muri kuyareba ahangaha atatu, nayatogosheje ndayatonora ndangije ndavuga reka mbereke uburyo cyo mushobora gukoramo isosi y'amagi. Noneho turaza kwifashisha inyanya, tuze kwifashisha igitunguru kimwe cya poireau na gikase, noneho nze kwifashisha n'igitunguru kimwe cya onyo, noneho twifashishe na sauce tomate imwe, twifashishe n'umunyu, twifashishe amazi n'amavuta nk'uko muri kubibona. Ni ikiganiro kigufi cyane cy'iminota 5. Ubaye wihuta ushaka gukora ibintu byihuta, songa ubugari uhita ukora aka gasosi ni imwe minota 2 bigahita birangira. Reka dutangire mbereke buryo ki tubitegura. Ngiye ugiye kubageza iki kiganiro nitwa Sociane Iradukunda. Komeza ubane natwe urebe uburyo kintegura ikiganiro cy'uyu munsi. Tugiye gushyira amavuta ku ipanu makeya, turangiza duhite dushyiraho cya gitunguru cyacu. Dushyizeho igitunguru cyacu, si byiza guhisha amavuta cyane ngo yacanire kuko si byiza, kuko nagiye mbibabwira no mu video yandi. Tugiye guhita dushyiramo na cya gitunguru cya poireau. Kuko tudashaka ko ibirungo byacu bishya cyane, tugiye guhita dushyiramo inyanya kugira ngo turinde ibi bitunguru gushya cyane cyane. Tugiye gushyiramo umunyu na gace k'akayiko kugira ngo utabamo mwinshi kuko si mwiza. Dukomeze tugaragure nk'uko muri kubibona kugira ngo za nyanya zacu zishye neza, nanze kuzihata kuko hari igihe intungamubiri zihita zigendera muri iriya ntuza y'inyuma, nanze kuzihata ariko bayitera wabikora. Tugiye gushyiramo n'ikiyiko kimwe cya salisa cyangwa se sauce tomate. Niba ukoresha ntavuga ngo ni sauce tomate runaka ukumva utayibonye utabiteka, ni sauce tomate iyo ari yo yose. Tugiye gukataho ya magi yacu mu gihe isosi yacu irimo irabira. Tugiye gukataho gake gake ku ruhande kugira ngo umunyu uze kwinjira mu magi yacu mo imbere. Tugiye gushyiramo amazi makeya muri ya sosi yacu twakoze. Ushaka nuko njye ntakunda amagi, ushobora kuzishyiramo ugashyiramo na tungurusumu. Nuko njye ntabishaka kubishyiramo uyu munsi muri iyi sosi, ariko ubaye ubifite washyiramo ukabona gushyiramo umunyu kuko magi adishobora gutuma wibeshya ku munyu. Noneho tugiye guhita turambikamo ya magi yacu twakaseho ku mpande nkuko mwagiye mubibona. Bivuga ngo ubaye ufite amagi nta mpamvu yo kutarya ubugari, kandi ufite amagi nta mpamvu abana bakarya agasosi kameze neza mu rugo, abo mu rugo bakarya agasosi kameze neza gasa neza, kandi urabona ko isa neza cyane cyane. Ikora iwawe nawe ugerageze, cyangwa se aho wibera muri ghetto cyangwa n'ahandi, uzasanga ari isosi biryoshye cyane cyane biteye ubwoba. Murabona ko isosi yacu yamaze kubira, tugiye kuyarura tuyitegure murebe uburyo kirabigaragara neza cyane. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro kigufi cyane cy'uburyo ushobora guteguramo isosi y'amagi. Hari uburyo butatu cyangwa se bune bwo guteguramo isosi y'amagi muzabona kuri iyi channel. Ubu ni uburyo bwa mbere, ariko hari n'ubundi nzagenda mbagezaho. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ubundi ukazajya ukurikirana ibiganiro byacu ukareba uburyo ki tuba twateguyemo amafunguro yacu. Niba atari byiza ukabigaya, niba ari byiza ukaduha like ukatubwira mukomereze aho, nabyo ni byiza. Burya gutera umuntu courage ukamubwira ibintu ukora ni byiza. Rero wowe wafunguye iki kiganiro ukaba ukirangije, Imana iguhe umugisha. Kandi niba wagifunguye utameze neza,
kwebwe abantu bose bakanda subscribe kuri ino channel. Tujya tubasengera ngo Imana ijye iborohereza mu gihe muri guca mu bintu bikomeye, Imana ijye iborohereza mu gihe muri mu munezero, Imana irusheho kubana namwe muri byose. Rero Imana ikomeze ibarinde, njye na Josiane iradukunda, mukomeze mudukurikirane, muduhe ibitekerezo, tubwire ati wenda ngende upfa mwazateka iki n'iki, ni uburenganzira bwawe, igitekerezo cyawe kiba ari nk'itegeko kuri ino channel. Rero Imana ikomeze kubafasha mu byo mukora byose. Bye now, utaha muri video itaha. Murakaza neza kuri channel yacu ya Keza TV Show, mbahaye ikaze we mukunzi wacu ufunguye video. Imana iguhe umugisha kuba wahisemo kuba wareba video zacu. Imana iguhe umugisha tugira ibiganiro byiza bigiye bitandukanye. Rero niyo mpamvu ndi kubasuhuza, ngiye Josiane iradukunda, mbanze mbibwire mbere yuko mbagezaho ikiganiro, mbese ukurikirane video uzi n'uri kuki kugeza, ushobora kuba uri mushyashya gusa niba usanzwe turaziranye, ariko niba uri mushyashya nitwa Josiane iradukunda. Rero niba uri na mushyashya kanda subscribe aho ngaho umutuku, ukande no ku nzogera kugira ngo uzajye uhita ubona ikiganiro cyacu tukigishyiraho, ukibone mu ba mbere uhita ubona sinyari yuko tukizeho ikiganiro. Nk'abatindiye rero uyu munsi nabategura ikiganiro cy'uko ushobora gukora salade ya makaroni. Hari abantu benshi bazi uko bayikora, ariko hari n'igihe waba utabizi, cyangwa se hari icyo ndi bukoresha utari uzi ko bakoresha, cyangwa se nawe ukaduha inyunganizi ati mwari gushyiraho n'iki ngiki, nabyo ni byiza. Rero ndaza kwifashisha amakaroni yanjye, ndaza gukoresha amakaroni magufi nk'uko muri kuyabona. Noneho nze kwifashisha amakaroni imiteja, nako imiteja nayivuniyemo kabiri, noneho nkoreshe na karoti nazikase gutya nkuko muri kubibona, zihagaritse apana zitambitse, ariko unazitambitse sava biterwa nuko ubishaka, ariko ni gutya babikora. Noneho tuze kwifashisha n'amagi. Amagi ngaya nayatogosheje amagi atatu, nabanje nayatogosa. Noneho ndaza kwifashisha n'igitunguru cya onyo n'amazi muri kuyabona, nze kwifashisha n'umunyu hano, nze kwifashisha n'amavuta y'igihwagari. Muze kubana natwe murebe uburyo ki turi buze kubitegura, ndetse turaza kwifashisha na mayoneze. Ariko amavuta ushaka wayakoresha cyangwa ntuyakoreshe, byaterwa no kubishaka, ariko twebwe uyu munsi turi buze gushyiramo dukeye. Reka dutangire. Tugiye gusuka mu isafuriya yacu ibirahure bitatu n'igice by'amazi. Noneho tumaze kubisukamo, tugiye guhita dushyiramo ya miteja yacu na karoti kugira ngo bize kubirirwa, dushyiremo n'igitunguru cya onyo, dushyiremo na kunyu. Mukurikire murebe buryo ki turagenda tubikurikiranya, ikaba salade iryoshye, iryoshye cyane. Dushyizemo ya miteja yacu na karoti, ubishyiriramo rimwe, ushaka washyiramo amazi yashyushye cyangwa se anakonje, mu burenganzira bwawe, nta kibazo, byose biremewe. Dushyiramo igitunguru cyacu cya onyo kugira ngo iyi salade yacu ize kuba ihumura neza, imeze neza. None tujye guhita dushyiramo n'akayiko k'umunyu. Turahagije. Iyi miteja yacu tugiye gushyiraho umuriro uringaniye, noneho tuze kureka ibanze ibire, ubone ko imiteja yawe imaze gusa nk'ihiye, noneho tubone gushyiramo amakaroni, kuko murabiza amakaroni aba yoroshye cyane, ni nk'ako kanya hitashye. Turayashyiramo ari uko iyi miteja yacu imaze kubirirwa, ubona ko yahiye. Mukomeze mubane nawe. Murabona ko imiteja yacu iri hafi gushya, tugiye noneho mu kanya tugiye gutegereza nk'iminota itanu imiteja iraba imaze gushya neza na karoti, niturangiza dushyiremo ya makaroni yacu tubivange. Dushyiremo ya makaroni yacu nayo mu kanya araba ahiye, ubundi tuze dukora salade yacu imeze neza. Murabona ko byahiye bimeze neza, noneho tugiye kuyarura tuyireke ihoreho umwanya, niturangiza tuvangemo nk'uko muragenda mubibona, mugende mukurikira gusa, muragenda mukurikira uko tugenda tubikora. Urayarura warangiza ukayitereka igahora. Noneho murabona ko ntago utegereza kwihora cyane,
ihoramo gakeya kugira ngo nyine bibe bidatwika cyane. Noneho twarangiza tujye gushyiramo mayoneze yacu, noneho tuvange murebe ukuntu biraba bimeze. Iyi salade biryoshye cyane, reka dushyiremo mayoneze. Muze kureba buryo ki irabiryoshye cyane cyane no ku jisho ibiryoshye. Turashyiramo ibiyiko bine bya mayoneze. Uravanga ukavanga gake gake, umenya ko hose mayoneze iri gusanzamo, uri kwisanzamo ukuntu iryoshye ariko. Mana yanjye, no ku isura wayibonye, umva ni salade, umva wanavugishwa, birakazi ntabwo byoroshye. Iri guhumura kubera na ka gatunguru. Noneho icyo biba bigusaba kuri salade ni ukuyigabura ishyushye. Nimba uyikoreye umuntu, iyimugaburira ishyushye. Twongere tubisubiremo, ntabwo ari ngombwa ngo uyigabure yahoze, iba yataye cyangwa ntabwo iba imeze neza. Ariko gutya iyo uyigabuye ishyushye umuntu ntabwo yazakwibagirwa. Noneho tugiye kuyitegura, birarangiye tugiye kuyitegura. Mbereke buryo ki tuyiteguramo, ntukureho utarareba uburyo ki tugomba kuyitanga imeze. Tugiye kuyarura tuyishyira ku isahani yacu. Mwakoze kubana natwe rero muri iyi video y'ukuntu ushobora gukora salade ya makaroni. Ariko tumaze gushyiraho iyingiyi, tugiye gushyiraho n'igi ryacu, turishyireho murebe buryo ki turishyiraho. Ariko iyi dekorasiyo ku ruhande twakoresheje kokombure n'urunyanya nk'uko muri kubibona. Noneho tugiye gushyiraho n'igi kugira ngo birusheho kuba bimeze neza cyane. Nababwiye ko dekorasiyo atari ukuvuga ngo ni ibintu uri kudekoresha abantu badashobora kurya, ahubwo ushyiraho ibintu abantu bashobora no kurya kugira ngo ibintu bigende birushaho kumera neza. Murabibona rero ko salade yacu iratunganye rwose. Ku muntu udashaka kunaniza igifu nijoro, kora aka gasalade ukarye nijoro, nibyo biba ari byiza cyane. Kuko uba washyizemo n'imbuto mbisi, kokombure, ngo washyizemo n'inuzane n'urunyanya rwawe, birushaho kugenda bifasha igifu cyawe gukora neza n'ubwonko bwawe bukarara bukora neza. Rero wakoze kubana natwe, wowe warebye video, Imana iguhe umugisha. Njye na Josiane iradukunda, utarakanda subscribe uyikande. Tugira ibiganiro byiza cyane muzagenda mubibona byo kwihangira umurimo, ibyo by'ubukorikori, by'ubuhanzi, ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko cyane cyane twibanda mu gikoni kuko niho hambere. Burya ibintu byose wageraho udafite ubuzima buzima ntacyo biba bivuze. Niyo mpamvu twibanda mu gikoni cyane cyane kurenza ibindi. Rero mukomeze mukande like musharinga ibi biganiro byacu. Niba ubona ari cyiza, urabona ko nk'aka gasalade rwose umva gasa neza, ni keza, ni waba utahirye wahirye. Urumva amagambo nanjye yambaye nyenye menshi, ariko reka ndekeraho nawe utaha muri video itaha. Bye bye. Twongeye kubaha ikaze kuri channel yacu ya Keza TV Show. Mwebwe bakunzi bacu, tumaze kumenyerana mu biganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi nabategura ikiganiro cy'uburyo cyo ushobora gukoramo agasalad k'amashu na karoti, noneho n'igitunguru n'urunyanya n'indimu n'umunyu na mayonezi. Nk'uko muri kubibona mbifite hano imbere yanjye, tugiye kubikora murebe uburyo kinyiteguramo iyi salade. Kandi ni salade biryoshye cyane, ndayigutuye uzayitegure nawe usumva ukuntu ibiryoshye cyane. Cyangwa se uyitegura ari ku mugoroba, umva rwose ni salade itananisa igifu, ni salade nziza. Ushobora kwibaza se ngiye gukora salade nta vinegre? Njye ntabwo nkoresha vinegre, ntabwo nyikunda kuko akenshi naje kubona ko igira efita ni nziza nyine ku buzima. Waba afiteho igitekerezo yatubwira ko ntabwo ari nziza ku buzima, njye niko mbizi. Ubwo rero niyo mpamvu ntakunda kwikoresha mu cyimbo cya vinegre. Ubaye ufite indimu nibyo byaba byiza kurushaho, kuruta uko wakoresha vinegre. Reka rero dutangire. Njye ugiye kubageza iki kiganiro nitwa Josiane iradukunda. Kandi nawe mushashi ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe, ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi, usharinge video zacu, tugira video nziza. Reka ntangire rero mbereka buryo ki mbivanga. Tugiye gufata ya mashu yacu tuyashyire mu gisorori. Ureba igisorori kimeze neza, ugashyiramo amashu yawe. Noneho
wamara kuyashyiramo tuhita dushyiramo na karoti zacu za karoti twakase zihagaritse tuhita dushyiramo n'igitunguru na gikase umuzenguruko turangiza duhita dushyiramo za nyanya zacu turangiza tugiye gukamuriramo za ndimu zacu tumaze gukamuriramo ya ndimu yacu tugiye gushyiramo umunyu muke akunyu gake gake gashoboka kanyanyagizamo ubaye ushaka washyiramo n'amavuta ya olive oil cyangwa se ya elayo warangiza ukavanga urangije urabivanga noneho tugiye gushyiramo mayoneze yacu turashyiramo ibiyiko bibiri binini bya mayoneze noneho tumaze kuyivanga salade yacu tugiye kuyarura mana yanjye iraryoshye iraryoshye ntago wabyumva nanjye ntago nakundaga salade y'amashariko kuyireba nkumva iraryoshye n'ubwa mbere mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cy'uburyo cyo ushobora guteguramo agasalade ka karoti n'amashu n'inyanya muri kubona ukuntu umva bisa neza birasa irasa neza cyane noneho kuryoha ni ikindi ntago umva keretse uje tugasangira cyangwa se ugahita ukagerageza ukaza kumbwira feedback ukuntu kamezesha iyi salade iraryoshye nanjye sinajyaga nkunda salade y'amashu cyane ariko noneho mana yanjye umva yatuma unavugishwa iyi salade iraryoshye ndayigutuye niwe mukunzi wacu uri kureba iki kiganiro uzayigerageza umunsi umwe cyane ko nababwiye ko ibyo bya nimugoroba ntabwo ari byiza binaniza ubwonko biba byiza iyo ufasha amafunguro agiye yoroheje nk'udusalade niyo mpamvu ubona kuri iyi channel tugenda tubagezaho amasalade agiye atandukanye kugira ngo turusheho kwibukana ba bantu baba bafite amarejime abantu nyine batarya nijoro nyine iyi salade ni nziza cyane noneho kubera ko harimo n'indimu ntabwo aya mavuta yo muri noza gutya umuntu avuga ngo mayoneze ntabwo ayikunda kubera iyi ndimu noneho urabona ko nashyizeho n'izindi ndimu ku ruhande kugira ngo niwumva akadimu arimo gakeya unyanyagizeho n'akandi nta kibazo ni uburenganzira bwawe mbese mana yanjye kuri iyi cano nakubwira ngo na mugenzi wawe utayikurikirana mbabarira umubwire ajya akurikirana ibiganiro byacu twebwe tuzajya tubagezaho ibiganiro mbese atari ukuvuga ngo ni ukugira ngo ibiganiro bibe byinshi ahubwo by'ingirakamaro rero imana ikomeze ibarinde kandi noneho utarakanda subscribe yikande ukande no kuri iyo nzugira kugira ngo ikiganiro tukigishyiraho ujye uhita ukibona mwakoze kubana natwe rero bakunzi bacu ba Keza TV show ndagushimiye wowe urebye iyi video ukayirangiza imana iguhe umugisha nawe utaha muri video utaha imana ibarinde kongeye kubaha ikaze kuri channel yacu ya Keza TV show wowe ufunguye iki kiganiro turagushimiye imana iguhe umugisha njyewe ubasuhuza nitwa Josiane Iradukunda nkuko dusanzwe tumenyeranye mu kiganiro cy'uburyo bwo guteka ubukorikori kwihangira umurimo utuntu nk'utwo tugiye dutandukanye tw'ubwenge mudusanga kuri iyi channel rero uyu munsi n'abatindiye nabategura ikiganiro cy'uburyo cyo ushobora guteguramo ifi ya tilapia murayibona ariko noneho isa ikawushije ukayitegura neza ukayicisha mu birungo ikaba ifite isosi imeze neza rero mukurikire murebe uburyo kidutegura iki kiganiro ni kigufi cyane ntabwo ari kirekire ntabwo kiri buze kubarambira buze kubana natwe wowe mushyashya kuri channel kanda subscribe ukande like niba ubona video ari nziza usharinga ibiganiro byacu nabyo ni ingirakamaro kuri twebwe reka dutangire mbereke buryo ki tuyitegura tugiye kubanza dushyira amavuta mu isafuriya yacu nk'uko bisanzwe tugende dukurikiranye ibintu nk'uko tugenda tubibereka ariko ndaza kwifashisha inyanya muri kuzibona ebyiri noneho nze kwifashisha na poivro imwe nze kwifashisha ibitunguru bya poivro biriya by'amababi nifashishe n'igitunguru cya onyo nze kwifashisha na sauce tomate kugira ngo agasosi kacu kabe kameze neza twifashishe n'umunyu
twifashishe n'amavuta yacu y'igihwagari n'amazi makeya. Muze kubana natwe, ntabwo video iri butinde. Reka dushyiremo amavuta makeya mu isafura yacu, niturangiza dushyiremo ibirungo. Tugiye gushyiramo ibirungo byacu, igitunguru cya onyo, igitunguru cya poro, none dushyiremo na poivro. Ntabwo turategereza ko amavuta yacu ashya ibirungo byacu bitari byajyamo byose. Byose tugiye kubikurikiranya tubishyiramo. Noneho mu gihe ibirungo byacu biri gushya, tugarutse kuri hafi yacu, tugiye kuyikatamo ibipande bibiri, kugira ngo bise kutworohera kuyiteka ikinjiramo umunyu ikaba iryoshye imeze neza. Turayikatamo ibipande bibiri. Ntabwo dutegereza ko ibirungo byacu bishya cyane, ahubwo tugiye gushyiramo inyanya. Muri bya birungo byacu tugiye gushyiramo akayiko k'umunyu gatoya karaba gahagije. Niturangiza duhite dushyiramo sosi tomate yacu kugira ngo turinde ko ibi birungo byacu byashya cyane na sosi tomate ibone gushya, byose birahira rimwe. Dushyizemo sosi tomate yacu, turashyiramo sosi tomate yose imwe iraba ihagije. Noneho tugiye gushyiramo n'udutungurusumu kugira ngo isosi yacu ize kuba imeze neza cyane, iri guhumura kandi noneho inaryoshye ifite icyanga ukuntu. Noneho ntabwo turategereza ko zishya, tugiye guhita dushyiramo amazi y'ibikombe bibiri. Dusutsemo amazi igikombe kimwe, tugiye gusukamo ikindi cya kabiri. Noneho tugiye kurambikamo za fi zacu muri ya sosi kugira ngo isosi ize kubirirwa nazo zamaze kugerwaho, zamaze kujyamo umunyu zimeze neza, zinjiwemo n'isosi yacu, ifi imeze neza no mo imbere. Urabona ifi yacu yamaze kubirirwa, igikurikiyeho tugiye kwarura isosi yacu. Muze kubana natwe. Mwakoze kubana natwe rero bakunzi bacu ba Keza TV Show. Murabona ku ifunguro ryacu turarisoje, risa neza, riraryoshye. Mana yanjye, ifi yacu yacengiwemo n'umunyu, muri kubibona. Mana, umva bimeze neza, biraryoshye cyane, ndabigutuye, biri guhumura kubera twa dutungurusumu n'ibirungo byacu. Rero uwo dukurikirana, umva tuba twifuriza kugira ngo urye neza kandi tugire n'ubuzima bwiza. Murabona ko twashyizeho n'akadimu kugira ngo uze kugakamurira muri aka gasosi, birushaho kugenda neza cyane cyane. Murabizi akamaro k'indimu. Rero Imana ikomeze ibarinde, njye na Joshua cyane iradukunda. Ukomeze gukurikirana ibiganiro byacu, naho utaha muri video itaha. Imana ibarinde.